Yes, ashimwe bene data. Mena. Uyu ni wa mwanya mwiza w'ijambo ry'Imana tugezemo. Ni umwanya twubaha kuko iri jambo ry'Imana rirakomeye. Rirakomeye. Ni ijambo rirema. Ni ijambo abatubanjije bagendeyemo kandi bagira iherezo ryiza. Iri ni ryo muyobozi, ni ryo muyoboro. Abizera Imana, abizera Yesu Kristo bagenderamo. Bijya bidushimisha rero Imana iduhaye amahirwe nk'aya yo kongera kumva ijambo ryayo. Nibyo gushimira Imana, nibyo gushimira Imana. Tujye tubikunda kandi tubiha agaciro, kuko tugeze mu minsi igoye, abantu batagikunda ijambo ry'Imana, abantu batakiriha agaciro, abantu batagishaka kwiburwa naryo. Tugeze mu gihe abantu basigaye bavuga ibyo bishakiye aho kuvuga ijambo ry'Imana. Nyamara ijambo ry'Imana niryo twakavuze, niryo twagahaye umwanya wa mbere, niryo twakemereye rikatuyobora. Ubwo rero Imana idufashe, Imana idufashe. Dukunde ijambo ry'Imana, dukunde kurisoma, dukunde kurisomerwa, dukunde kuryumva, dukunde abarivuga, mbese duha umwanya Imana. Mbere yo kubasomera rero ijambo ry'Imana nahawe, reka tubanze dusenge Imana. Mana turagushimye kuko ugira neza, turagushimira kurinda kwawe Mana, kuba tugejeje aya masaha tugihumeka umwuka w'abazima, ni kubw'ubuntu bwawe. Warakoze kuturinda, warakoze kurinda bene data hirya no hino mu mpande enye z'isi, warakoze Mana kuba mu ruhande rwacu, warakoze Mwami gufasha imiryango hirya no hino, gufasha amatorero hirya no hino, gufasha abakozi bawe hirya no hino. Mana turabigushimiye. Hano rero turagushima kuko utugeje mu mwanya mwiza wo kumva ijambo ryawe. Mana tubiguhereye icyubahiro, reka ijambo ryawe rero rimanikane imbaraga zo kutwubaka. Reka ijambo ryawe rye icyo rihindura mu bugingo bwacu, kuko nicyo ribereyeho, kandi wavuze ko ritazamanukira ubusa. Niyo mpamvu ninyize ngo ijya aka kanya rimanukane imbaraga zo kutwigisha no kuduhindura no kuduha gufata ingamba nshya zo kugendana n'ubushake bwawe. Njyewe uhagaze rero imbere y'ubwoko bwawe, ndasabye cyane ngo ntabari njye, ahubwo izina ryaryo rishyirwa hejuru. Njyewe nciye bugufi Imana kubera igikoresho, ndiyoroheje cyane mu mutima. Wowe icyubahiro cyawe kizamuke Mana, abantu bagushyire hejuru kuko urakomeye, ubushake bwawe ari bwo bukoreka Mana, n'ukuri ubwiza bwawe ari bwo bwanza aha hantu. Urakoze rero, reka Mwami dutege amatwi icyo utubwira, kandi n'ukuri kitwubake, kiduteze indi ntambwe igana mu bwami bwawe. Byose tubisabye mu izina rya Yesu. Amen. Amen. Tugiye gusoma ijambo ry'Imana, dusoma muri Yeremiya igice ni cya gatatu, turahera ku murongo wa 11 tugende tugeze ku murongo wa 25. Ntabwo ari hagufi, niyo mpamvu navuze ngo Imana iduhe umutima wo gukunda ijambo ryayo, gukunda kurisomerwa no kuryumva. Umutwe w'amagambo uravuga ngo Imana yemera kubabarira abihaniye. Maze Uwiteka arambwira ati, Isiraheli w'umusubira nyuma yerekanye ko ari umukiranutsi kuruta Yuda w'umuriganya. Genda wamamaze aya magambo aherekera ikasikasi, uvuge uti, garuka wa musubira nyuma we Isiraheli, niko Uwiteka avuga. Sinzakurebana igitsure kuko ndi umunyembabazi, niko Uwiteka avuga. Sinzakomeza kurakara iteka. Icyo nshaka kimwe nuko wemera ibyaha byawe, ibyo wacumuye ku Uwiteka Imana yawe, wayobereje inzira zawe ku mana z'abanyamahanga munsi y'igiti cyose gitoshye, kandi ntiwumviye ijwi ryanjye, niko Uwiteka avuga. Nimugaruke bana basubiye inyuma mwe, niko Uwiteka avuga. Kuko mbabereye umugabo kandi nzabakura
nzabakuramo umwe mu mudugudu na babiri mu muryango mbajyane isiyoni kandi nzabaha abungeri bampaniye n'umutima wanjye bazabaragiza ubwenge no kumenya Uwiteka aravuga ati nuko nimumara kugwira no kuba benshi mu gihugu muri icyo gihe ntibazongera kuvuga iby'isanduku isezerano y'Uwiteka ndetse ntibazayitegereza haba no kuyibuka kandi ntibazayikumbura ntizongera no kuremwa ukundi icyo gihe Yerusalemu bazahita intebe y'ubwami y'Uwiteka kandi amahanga yose azayikoranirizwaho mu izina ry'Uwiteka ariho Yerusalemu kandi ntibazongera kugenda bayobejwe n'imitima yabo mibi inangiye icyo gihe inzu ya Yuda izuzura n'inzu ya Isiraheli kandi bazavana mu gihugu cy'ikasikasi baze mu gihugu nahaye basogokuruzaho gakondo nuko ndavuga nti ariko ngiye kugushyira mu bana no kuguha igihugu cyiza umwandu mwiza w'ingabo z'abanyamahanga n'ingabo z'abanyamahanga maze nti muzanyita data kandi ntimuzongera kunyimura nukuri uko umugore ariganya umugabo akahukana niko nanjye mwandiganije wanzu ya Isiraheli we niko Uwiteka avuga ijwi ryumvikanye mu mpinga ry'umuborogo no kwinginga by'abayisiraheli kuko bagoretse inzira zabo bakibagirwa Uwiteka Imana yabo nimugaruke mwabana basubira inyuma mwe nzabakiza gusubira inyuma kwanyu dore turakwitabye kuko uri Uwiteka Imana yacu nukuri nubusa kwiringira utabarwa n'ibigirwa mana guturuka ku misozi miremire aho basakurizaga nukuri kuwiteka Imana niho hava agakiza ka Isiraheli ariko ibiteye isoni byanjye imirimo ya ba data uhereye mu buto bwacu imikumbi yabo n'amasho yabo abahungu babo n'abakobwa babo twiryamire dufite isoni kandi kimwaro cyacu kibe aricyo twiyorosa kuko twacumuye kuwiteka Imana yacu twe na ba data uhereye mu buto bwacu ukageza none kandi ntiturakumvira ijwi ry'Uwiteka Imana yacu twakira ijambo ry'Imana Amen. Aya ni amagambo Imana yashyize ku mutima kuri uyu munsi ni amagambo yanditswe n'umuhanuzi Yeremiya ubwo yandikaga nyine iby'Uwiteka yari yamubwiye ni amagambo akomeye kandi mpamya ko atazi ubusa hari impamvu kuko umutwe w'amagambo uravuga ngo Imana yemera kubabarira abihannye njyewe nabikunze kuko Imana dusenga ni Imana y'imbabazi ni Imana ibabarira ntabwo igumya kurakarira abantu iteka ahangaha yabwiye Yeremiya ngo ubabwire ngo nibagaruke bihane kandi nibagaruka ntabwo nzabareba igitsure aya magambo nayakunze nakunze Imana cyane kuko Imana irababarira kandi ni Imana ikunda ubwoko bwayo Imana yakunze Isiraheli cyane kuko yari yarabatoranije ibagira ishyanga ryera
ubwoko butuye kwabwo yarakunda cyane ariko nubwo yabakunze nubwo yabatonesheje nubwo yabakoreye bikomeye kamere muntu iranga basuzugura uwiteka tekereza ko Imana yagutonesha ikakugirira neza ikakwirata ikakwivuga ikaguha izina rikomeye warangiza ukayisuzugura biteye agahinda biranababaje barayisuzugura barayimura ngo bahindukire ibigirwamana ntibaba bakiyubaha ntibaba bakiye agaciro irababara ariko ahangaha iri kuvuga amagambo meza cyane iri kuvuga amagambo meza y'imbabazi ngo nimugaruke nimuhindukire nanjye ndabababarira ibibutsa ibicumuro bya reka mbabwire bene data Imana iratuzi Imana iratuzi izi migendere yacu izi mivugire yacu izi miryamire yacu izi myicarire yacu izi mikorere yacu izi mitekerereze yacu izi migambirire yacu nuko mvuga ngo Imana iratuzi Imana ntacyo twayihisha Imana ntaho twayihungira ni Imana izi byose ni Imana ibera hose icyarimwe ni Imana ireba mu mitima amen Imana ishimwe cyane bayicumuraho bwoko bwayo yatoranije barayemukira bahindukirira ibigirwamana bajya kubiramya irababara ariko kandi ni inyembabazi uyu munsi ndavuga Imana y'inyembabazi Imana ishimwe ndi gutangaza imbabazi z'Imana bene data Imana igira imbabazi isanga umugaragu wayo Yeremiya iramubwira uti nubwo bampemukiye nubwo bakoze ibyangwa n'amaso yanjye ariko nibagaruka bakihana ndabababarira ntabwo nkomeza kubareba igitsure ntabwo nkomeza kurakara ndabababarira ariko ibanga ni irihe bene data ibanga ni ukwihana aho niho ibanga riri ni ukwihana ibanga riri mu kwihana Imana yacu ikatubabarira Imana idusobanurire ibwira Yeremiya barampushereje Isiraheli yarampushereje none babwire bagaruke babwire bihane baturi ibyaha byabo bangarukire nanjye ndi ku ntebe y'imbabazi ndabababarira bave mu byo barimo bene data bantu nibave mu byaha bantu bave mu kwiyoberanya Imana idusange kandi Imana itugirire neza iyi Imana ntaho wayibesha oya ntabwo wakwiyoberanya ngo byemere oya Imana idufashe cyane nibagaruke kugira ngo mbababarire impamvu Imana yabasaga kugaruka ni ukubera ikize nta mahoro bari bafite nta mahoro y'umunyabyaha niko ijambo ry'Imana rivuga nubwo bari mu bigirwamana nubwo bari barateye Imana umugongo ariko nta mahoro bari bafite nta munezero bari bafite nta migisha bari bafite oya bari mu kababaro iyo umuntu ari mu byaha nta mahoro abafite nta munezero oya mahoro ari kuri Yesu mwana w'Imana aho niho tubonera amahoro muri Yesu niho tubonera amahoro ariko iyo watangiye kwiyobagiza ugatangira gufunga amatwi gutumva ugatangira guhinyura ijambo ry'Imana nturigenderemo nta mahoro Imana itugirire neza Imana ndayikunda cyane Imana yita ku bana bayo bene data iri jambo rireba cyane cyane abantu bakijijwe abantu bakiye Yesu nk'umwami n'umukiza w'ubugingo bwabo rirareba abana b'Imana kuko ahanga Imana yari mivugana n'ubwoko bwayo aha rero Imana yashaka kubwira abana bayo ngo nimungarukire
nimuve mu byo murimo, nimuve mu byo muhugiyemo, nimuve mu magambo, nimuve mu gusebanya, mu gutena amagambo. Oya, ibyo ntago ari by'Imana ishaka. Imana irashaka ko tuyigarukira tukajya mu murongo mwiza, tukajya mu ijambo ryayo. Iki ijambo ry'Imana rivuga akaba ari cyo tuvuga. Iki ijambo ry'Imana rivuga akaba ari cyo dukora. Iki ijambo ry'Imana rivuga akaba ari cyo twumvira. Naho ngaho Imana idushaka. Kubera ko abantu bitirwa izina ryayo barimo barashayisha, Imana ikababara. Ni nayo mpamvu iri jambo rije ngo nimuve mu byo murimo, mugarukire Uwiteka. Nawe arabagira ibambe, arababarira rwose pe. Imana ishimwe. Iyi ni Imana y'imbabazi, yiteguye kutubabarira, iteze ibiganza. Bene Data, abantu nibave mu byo barimo, bave mu gusebanya, bave mu mashyari, bave mu gupingana. Imana idufashe cyane, Imana itugirire neza. Bantu nibagaruke mu murongo, bagaruke mu murongo w'ubutumwa bwiza. Yesu ajya gusubira mu ijuru, yaravuga ati nimugende mu mahanga yose mubabwirize ubutumwa bwiza, abazemera bakihana, abo muzaba batize. Ntabwo ari ibyo abantu bari gukora muri iyi minsi. Ntabwo abantu bari kuvuga ubutumwa bwiza. Ntabwo abantu bari kugenda mu batizera ngo bababwire ubutumwa bwiza. Oya, ahubwo bari kubereka urugero rutari rwiza. Imana itubabarire, Imana itubabarire. Misiyo Yesu yadusigiye ni iyo kuvuga ubutumwa bwiza, tukabwiriza abantu kwihana, kureka ibyaha, bakakira Yesu, bakabatizwa, bakababarirwa, nabo bakajya muri uwo murongo wo kuvuga ubutumwa bwiza. Nuko Yesu yabishakaga kubwira abantu ubutumwa bwiza, bakihana, bakigishwa, nabo bakajya muri uwo murongo wo kuvuga ubutumwa bwiza, babwira abandi, nabo bakihana, bakigishwa, isi yose ikakira agakiza. Nicyo Yesu yashakaga. Byamara kugenda gutyo akagaruka akajyana itorero. Imana itugirire neza, Imana idusobanurire. Ijambo ry'Imana ry'uyu munsi rero ni ijambo ryerekana imbabazi z'Imana, kandi ni ijambo ritwereka ko tugomba kwihana. Abantu bakava mu byo barimo bakihana, bakagarukira Imana, bakagira amahoro. Rero iri jambo nyine uko Yeremiya yabyeretswe, uko Imana yamubwiye ivuga ati i Yerusalemu nubwo abantu bashayishije, ariko mu by'ukuri nimugaruka mukihana, hazongera kwitwa umurwa w'Uwiteka, izina ryanjye rizongera rihazamurirwa icyubahiro. Urumva imigambi y'Imana ni myiza. Imana yibwira ni byiza. Imana irashaka kutugirira imbabazi. Imana irashaka kongera kutwubaka bundi bushya. Imana irashaka kongera kudusubiza mu murongo. Imana irashaka abantu bava mu byo bibwira bakagarukira Imana. Imana yiteguye gutanga imbabazi. Niryo jambo. Imana yiteguye gutanga imbabazi ku muntu wese wumva wakwihana, akagarukira Imana, akagaruka mu murongo. Abafite ibyo bapfa bakihana bakabivamo. Ntabwo ari igihe cyo guhangana, bene Data. Oya, iyi minsi ntabwo ari iyo guhangana. Oya, ni iminsi yo kureba Uwiteka tukamutumbira. Ni iminsi yo gutumbira Yesu. Niba ufite n'ibibazo bibwire Yesu, arabikemura. Imana itugirire neza, bene Data. Imana ibahe umugisha. Iri ni ijambo rikomeye, kandi ni ijambo ririmo ubutunzi bwinshi, kuko ahangaha biragaragara ko bari barashayishije, bari barashayishije, bari barashayishije. Kuko ngo ibiteye isoni byabo, imirimo yabo byose byari byagaragaye imbere y'Imana. Ni ukuvuga ngo nabubwa habe ngo no kwibuka isanduku y'isezerano, habe no kuyikumbura.
urubantu bari bageze habe kwibuka isano kwisezerano habe no kuyikumbura bari barashayishije barayibagiwe baragiye mu banyamahanga baragiye mu bigirwamana batakibuka ibanga batakibuka ibanga Imana itugire neza bantu bibagiwe ibanga ry'agakiza bantu bibagiwe gusenga bantu bibagiwe kwihana bantu bibagiwe guca bugufi bantu bibagiwe Yesu bari kumwirengagiza bakiyobora Imana idutabare bene data Imana ibahe umugisha iri ni ijambo ry'Imana twumvaga ijambo ritwetse ko Imana ari nyimbabazi ijambo ritwetse ko tugomba kwihana tugaca bugufi Imana ikatubabarira ikaduha amahoro ikaduha umunezero ikaduha imigisha Imana ibagirire neza reka dusenge Mana turagushima kubwo ijambo ryiza utubwiye iri ni ijambo rikomeye Mana shimwa kutweretse kuri umunyembabazi shimwa kutweretse kudukunda urukundo rwinshi icyubahiro ni cyawe Mana ushaka ko tukugarukira nawe ukatubabarira ukaduha amahoro ukaduha imigisha dushoboze guca bugufi Mana dushoboze kwihana dushoboze guhindukira mu gihe nk'iki kugira ngo duheshe izina ryawe icyubahiro urakoze Mana reka iri jambo rizafashe benshi hirya no hino ku isi abazaryumva mwami bakemera guca bugufi bakemera kwihana bakemera kugarukira Mana abo ndabasabira umugisha ndabasabira amahoro Mana mutanga bugingo abo ngaho uzabiyereke ubabere igisubizo muri byose urinda abantu kwinangira mu minsi nk'iyi Mana hindura imitima y'abantu mitima yabaye akahebwe uyigarure mitima yabaye nk'amabuye uyigarure Mana kubera kubwo butwara urabufite ubwo bushobozi urabufite urakoze Mana mutanga bugingo ngaho komeza kuturinda no kuduha ibyiza komeza kutwiyereka Mana urengera itorero ryawe mwami rimwe waguze amaraso y'igiciro ku musaraba i Golgota rengera abana bawe bagutakira ku manywa na nijoro Mana wavuze kutazabirengagiza hirya no hino ku isi tabara ubwoko bwawe Mana tabara isi muri rusange mu gihe nk'iki Mana isi yose ibone ko hariho Imana ikora ibirimo n'ibitangaza urakoze kugiye kwihesha icyubahiro isi yose ikabona gukomeye kandi kuri gukora ibitangaza n'ukuri turabyiringiye byose tubisabye mu izina rya Yesu amen